zakurimye se mukuri cye BTN TV uyu numanya makuru mu Kinyarwanda agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira ubwo bari mu gikorwa cyo kwagura urwibutso rw'abazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka wa 1994 rwa Rwamatamu mu murenge wa Gihombo mu karere ka Nyamasheke umukingo wagwiriye abantu 10 babiri muri bo bahita bahasiga ubuzima Bamwe batunzwe n'akazi ko kwikorera imizigo mu mujyi wa Kigali bazwi nk'abakarani baravuga ko bahangayikishijwe n'ukuntu bakomeje gufungwa biturutse ku mucuruzi ngo yiba abaturage. Kubanwa amavuta yakoraga ho litiro ebyiri. Isukari akura y'ibiro bibiri, umuceri akura y'ikiro. Aho twebwe ikintu twivuza ni umuvugiza n'abakarani yarabamaze gatatu. Ngo kwa gatanu yaragatwara manira reba rufosi yakoraga. Mu karere ka Gasabo umurenge wa Kinyinya kagari ka Gasharu umugabo n'umugore basanzwe mu nzu bapfuye aho bishyuka ko umugabo yaba yarisha umugore we nawe ngo akiyahura kugira ngo wice umuntu wamubise ukagenda kuko nicyo cyemezo cyaba kisumba ibindi byemezo byose Katwe kaze makuru yacu ku buryo burambuye mugiye kugezweho nanjye Marie Parnyongo ndetse na Yves iradukunda ugiye kumfasha ku buhanga bw'ibyuma nkwibutsa ko amakuru ushobora kuyasanga ku mbuga nkoranyambaga zacu ariza Facebook ndetse na YouTube amakuru yacu ku buryo burambuye reka tuyahere kuri nkuru aho bamwe muri abasirikare basubijwe mu buzima busanzwe bavuga ko umunsi wo gukunda igihugu buze byinshi ku buzima bwabo banashikariza za urubyiruko ukomeza gukunda igihugu Jacques Tuyishime Nabara abasirikare barimo nabamugariye ku rugamba bo mu ntara y'Iburengerazuba bavuga ko umunsi wo gukunda igihugu uvuze byinshi kuri bo ndetse n'igihugu muri rusange kuvuga ngo umunsi wo gukunda igihugu ku ruhande rwanjye ni ibintu birenze ni nk'uko umuntu wavuga ngo avuye mu isi agiye mu ijuru ko ni ibintu bitwereka icyo twakoze ko ari cy'agaciro umunsi wo gukunda igihugu uvuze agaciro kanini ku bantu batakariye nyine ku rugamba kuba mugaye rusange ariko nyine binagaragaza ko icyo twaharaniraga twari tukizi neza kugira ngo umunyarwanda wese agire agaciro cyane cyane iyo dutekereje igihugu cyacu uko cyari kimeze haba mu mibereho myiza y'abaturage haba no mu iterambere aho umunyarwanda uciriritse yagendaga n'ibirenge ugasanga imyata yaraje ariko umunyarwanda wese ubu ngubu akaba agenda yambaye inkweto ukabona ko ari umuntu ukeye ubona ko hari ikinyuranyo kigaragara iyo ugasesije ibujisiti umuyobozi wa koperative Nyabihuriza Force Development yavuga ko ngo bagifite umutima wo gukunda igihugu turacyafite intego turacyafite mu mutima yo gukunda igihugu niyo mpamvu rero turinda ibikorwa remezo bya leta urugero nk'ibigo by'amashuri hari igihe kigeze kubaho hakahora hibwa ibikoresho by'ibigo by'amashuri ariko aho dutangiye kurinda ibyo bikoresho nta kibazo kigihari turinda n'ibyanya bikomye urugero ishyamba rya Gishwati ryari rimaze kwangizwa cyane ariko ntekereza ko ubu ngubu ibyo bikorwa byarahagaze ubishyamba rimeze neza 85%. Akomeza avuga ko ngo nyuma yaho bibumbiye muri koperative bagakorana n'akarere ka Nyabihu mu bijyanye no gucunga umutekano ngo bajye bahana inka mu bihe bitandukanye abo twazihaye bamwe zarabyaye hariho n'abaje gutanga ubuhamya baje bazanye n'izo nka twabahaye ziri no konsa kandi urabona urugo ruri mu inka ruri kunywa amata burya usanga ko ari urugo ubona ko rumeze neza bakomeza basaba urubyiruko kwigira ku mateka y'igihugu bagikunda ngo ari no kubangana n'abo tifuriza neza u Rwanda nk'urubyiruko ruzi rukurikirana ibintu nko kuri internet cyangwa n'ahandi rwa rukuye gufata iya mbere mu kurwanya ari amagambo avuga yo gusebya igihugu cyacu kubera ko abayavuga bafite inyungu zabo bagamije ahubwo icyo nasaba abanyarwanda nuko bagomba gutandukanya ikibi n'icyiza bakamenya gutandukanya abantu bavuga imvugo zo gusebanya kandi bakavuga ibyo badahagazeho batari mu gihugu kumva umuntu ari hanze y'igihugu ariko ibyo avuga akabivuga atanafite ukuri shingiro gasaba abanyarwanda bari mu gihugu n'abari hanze ko mbere yo kubyumva ari uko bajya bagera mu gihugu
bagasobanukirwa neza iterambere igihugu gifite. Uyu mukandisi ngo Antoinette umuyobozi w'akarere ka Nyabihu avuga ko ingabo z'u Rwanda zarwanye urugamba rw'amasasu ngo ariko akiri urundi buri muturage wese agomba kurwana. Urugamba urubyiruko bagomba kurwana n'urwa social media abatwari turi kumwe nk'inkera gutabara barwanye urugamba rw'amasasu ariko natwara urugamba tugomba kurwana. Tunyomoza ibyo ibitangazamakuru bitandukanye bivuga dukoresha imbaraga zacu kugira ngo buri muturarwanda wese aba ari kuri rwa rwego igihugu kimwifuzaho kugira ngo icyerekezo tugana mu 2050 kizaba ari cyakerekezo koko twifuza kandi buri wese yakigize mu ruhare. General Oder Johnson umuyobozi w'inkera gutabara mu ntara y'Iburengerazuba yasabye ababara abasirikare bagasubizwa mu buzima busanzwe gukomeza gukomera ku ndangagaciro na kirazira umuco nyarwanda. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu ntara y'Iburengerazuba. Naho kaminuza ya UTB bwa mbere yakiriye abanyeshuri bashya mu ishami yafunguye mu karere ka Ruhango, aho benshi bashimiye iki gikorwa. Ibarusha impuhwe bihuki Kevin Christian. Tugiye gufungura UTB, leta yaratwemereye binyuze muri Minedike na HEC, uburyo ubu twabonye uruhusa noneho tugiye gufungura irindi shami mu Ruhango. Bamwe mu baturage batuye mu karere ka Ruhango no mu ntara y'Amajyepfo muri rusange bagane na BTN TV batangaza ko nta kubisa kwakira kaminuza iwabo mu Majyepfo, ngo kuko kuri bamwe aya masomo barayumvaga ariko bakagorwa no kugera i Kigali cyangwa i Rubavu. Yaba ababyeyi n'urubyiruko bavuga ko bigiye kuborohereza kubona uko bakurikirana aya masomo hafi. Twarishimye kuko twumvise ko tubonye ahantu abana bacu bazahinira bugufi. Ayo makuru tukimara kumva byaradushimishije nk'ababyeyi dufite abana, kuko bajyaga bakenera kwiga ibijyanye na ririya shami bikatuma bajya kure za Kigali n'ahandi. Ariko byatunejeje cyane kuba iryo shami ryaje mu murenge wa Ruhango mu karere ka Ruhango. Kaminuza ihari igatanga ubumenyi bukwiriye bw'abanyeshuri, numva nyine kaminuza yateye imbere, ariko n'abaturage dutuye hafi aho ngaho tuzabungukira byinshi. Bizanyakuraje kuba nahitangirayo vuba, nkabasaba wenda n'umwanya nanjye nkakomeza kuepruvinga mu byo nize, wenda nkatera n'imbere. Mukarubega Zulfati washinze iyi kaminuza avuga ko uretse no kuba ababyeyi n'abanyeshuri cyane cyane urubyiruko bararebweho mu kuzana iyi kaminuza mu Majyepfo, banarebye kuko iyi ntara irimo gutera imbere ikabamo amahoteli atandukanye, igakorerwamo ibikorwa by'ubukerarugendo, ndetse no kuba ifite imijyi 2/6 yunganira umujyi wa Kigali, byatumye bahitamo gutanga umusanzu wabo mu gutanga ubumenyi ku batuye iyi ntara. Bizanagira uruhare mu iterambere ryayo n'aka karere ka Ruhango muri rusange izaba ifitemo icyicaro. Babonaga ko mu by'ukuri ari amahoteli yaba ari mu Majyepfo hose, narinze kuvuga district imwe ku yindi, ariko ugasanga hari ayo mahoteli ariko hadafite abantu babyigiye. Ni muri urwo rwego rero nk'uko mubizi mu kugirana ubufatanye n'akarere ka Ruhango, icyo dusabwa ni iterambere ry'akarere. Kugira ngo rero ugere ku iterambere ry'akarere, nuko ibikorwa byose biba bihari, nta n'uwagera ku iterambere adahereye ku burezi. Ni muri urwo rwego rero twagiranye ubufatanye kugira ngo noneho nk'amashuri ya tekinike nk'aya ngaya wiga ukihangira ibyo ukora, cyane cyane no kumva ko wakwiga ntubure akazi. Tangira kwandika, tuzatangira ku wa mbere. Aba baturage bavuga ko atari ubumenyi gusa bazakesha iyi kaminuza, ahubwo banayitezeho iterambere izazanira umujyi wa Ruhango n'akarere ka Ruhango muri rusange, biciye mu guhanga akazi no gutanga imirimo. Kaminuza tuzi ko itanga akazi ku rubyiruko, tukabonamo imirimo, hari imirimo y'amaboko, kuba baduha akazi mu bintu bijyanye n'ubucuruzi, kandi noneho no kwaguka mu mutwe ku rubyiruko. Ahantu hageze ikigo cyitwa kaminuza, iterambere riba ryaje. Abacuruza urumva muvoma zibaze baye nyinshi, abana bazigamo bazaba bakeneye kurya,
muri make imikorere urumva ko harahantu ivuye igiye no kugera uzabona yenda bazaza bakeneye byo gushesha amasaro ariko izahano mu isoko n'abashobora byinshi bitandukanye byiyongera kuko tuzatubonye popularity nyinshi iza kwiyongera ko abaturage bari batuye mu karere ka Ruhango ijambo ryacu no kubashimira kubera ko badutekerejeho kuko babonye ko iki gikorwa natwe tugikeneye iyi kaminuza isanzwe ifite gahunda yo kohereza abanyeshuri barangije muri yo mu bihugu birimo Qatar United Arab Emirates mu mujyi wa Dubai by'umwihariko gukora akazi no kwimenyereza umwuga mu byo biga mu mahoteli yaho atangaza ko iyi gahunda izanareba abaturage n'urubyiruko mu majyepfo bitewe n'amahitamo yo kuba bakwiyandikisha bakiga amezi atandatu cyangwa amezi icyenda abo twagiye twohereza Qatar bize UTB cyangwa n'abandi bize mu zindi universite yifuza noneho kubona ayo mahirwe ko nabo baza hano aho dufunguye UTB Ruhango kuko iyo gahunda nayo turimo kuyikora yo kwiga amezi atandatu cyangwa amezi icyenda ukurikije ibyo ufa batwoherereje mu buryo nawe yabona aya mahirwe kugira ngo nawe ajye mu bihugu bya Qatar gukorayo cyangwa Emirates yewe na Saudi Arabia kuko nabwo tugiye gutangira gukorana nabo muri urwo rwego rero nyakubahwa Perezida wa Repubulika kuva afunguye imiryango yayifunguriye Abanyarwanda by'umwihariko urubyiruko ndabakangurira rero kugira ngo nabo aya mahirwe bayabyaze umusaruro baza kwiyandikisha kugira ngo noneho aya mahirwe bayagereho umuyobozi w'akarere ka Ruhango wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu avuga ko bizafasha mu iterambere ry'akarere biciye mu bucuruzi ubwenge n'ibindi bitandukanye ibishimangirwa n'umunyamabanga nshingwa bikorwa mu murenge wa Ruhango we uvuga ko banatangiye kumva ibyiza by'iyi kaminuza biciye mu baturage bahawe akazi mu bikorwa byo kubaka inyubako iyi kaminuza izakoreramo ahitwa Kigoma ndetse ikaba yaranatangiye abaturage igihumbi ubwisungane mu kwivuza ayizeza ubufatanye muri byose dushimira kaminuza ya UTB kandi tunabizeza ubufatanye mu buzima bwa buri munsi bwabo bw'abaturage ndetse n'ibw'iyi kaminuza iyi kaminuza y'ubukerarugendo ikoranabuhanga n'ubucuruzi ya UTB iri shami rifunguye mu karere ka Ruhango ribaye irya gatatu nyuma y'iryafunguye mu karere ka Rubavu ndetse n'iriri mu mujyi wa Kigali ari naho wanaherereye icyicaro cyayo gikuru ibarushimwe biwokike ve Christia BTN TV mu karere ka Ruhango mu majyepfo y'u Rwanda anga serivisi zo kubitsa no kubikuza muri Rwanda barataka ubujura bukomeye bakomeje guhura nabwo Hemi Gabonziza na batanga serivisi zo kubitsa no kubikuza amafaranga mu kigo cya MTN Rwanda bakomeje gutabaza ibiturutse ku bujura bakomeje kubakorerwa nk'uko umwe mu batinyutse kutuvugisha yabidutangarije mu majwi yadusobanurira iby'ubu bujura agira ati dufite ikibazo cy'abantu basigaye baza bakatubwira ngo tubika amafaranga wamara gushyiraho amafaranga akavuga buryo cy'umuhaye amafaranga makeya akongeraho ayandi kandi amafaranga ya nyayo wayabitse agahindukira agahamagara muri MTN akavuga yuko bamubikiye akavuga ngo yaraje kubitsa 120,000 ngo none bamubikiye 100 birangira simukadi zacu bazifunze bamara kuzifunga kujya muri MTN no kuvuga ngo subize ibyo 120 biburaho kuri ayo ngayo wabitse kandi nta yigeze agaragara no gushyigikira ibyo bisambo kuko bikomeje nk'ubwo ngubwo ejo nejo bundi azajya ahandi avuge yuko nanone bamubikiye 100 yagombaga kubitsa iry'itanu bagende batwiba gutyo bayifunze iriho 100,000 kandi nundi yari yaje ambwira ngo mufungire mubikire 100,000 ndagira kuri MTN banze kuyimfungurira baragira bati ngo ni njyewe ngo watwaye ibyo 120 kandi nta kintu kinshinza yuko ibyo 120 mbifite rero sinimbaze impamvu bari kunshinza ibyo 120 kandi nta kintu kigaragaza ko ibyo 2020 bifite sinibaze impamvu bari kureba ku ruhande rumwe akomeza asobanura iby'ubu bujura bakorerwa turasaba ngo bajye bareba kuri buri mpande zombi kuko nk'iyo umuntu nta mwagenti ukorera mu muhanda buri wese bafite iseta ye uko bisa kose ubuze uko witwara aho hantu bahagera akamenya nimba ibyo bintu usanzwe ubikora kuko ndahamya neza si wabikira umukiriya ntiyakubwira ngo mbikira 120,000 ngo umubikire 100 uri uwiba n'ubundi wayatwara n'iryo 100 ntaribone kuko niba abaje gukoresha serivisi akagenda atabibonye ko umubikiye amafaranga ya nyayo n'ubundi uri igisambo ntiwayabika nicyo cyakurikira rose niba uje murimo mukazana igishoro cyawe cy'ijana bakagenda bakiba gake gake uzasubira kugikora hehe ikindi ni hahandi natwe batuma tuba babi tukagenda twiba jewe n'ubwa mbere bimbayeho
ariko hari bagenzi banje bijya bibaho ugasanga bikuye nk'umukiriya ugasanga bahise bakora rivaso y'amafaranga twajya muri MTN bakagenda batwohereza ku mashami yandi no kubyicaro waje bakagusubiza handi bikarangira ducitse intege. Ikibazo cy'abateka mutwe bakomeje kwibaba ba agent ntago ari bwo bwa mbere cyumvikanye, dore ko no mu minsi yashize nabwo mu kigo gitegerwa imodoka cya Nyabugogo hari umwe mu baturage wavugaga yuko umwe mu ba agent yamwibye amafaranga agera ku 50,000 gusa bikaza kurangira bigaragaye yuko yabeshyaga. Akaba ariho umukozi muri MTN Rwanda Musugi Jean Paul yahumurije aba batanga izi serivisi zo kubitsa no kubikuza amafaranga, avuga ko iki kibazo kigiye kuba cyakemuka mu maguru mashya. Remy Ngabo Nziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali. Ubwo bari mu bikorwa byo kwagura urwibutso rw'abazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 rwa Rwamatamu mu murenge wa Jombo mu karere ka Nyamasheke, abantu 10 bagwiriwe n'umusozi abandi 2 bahita bahasiga ubuzima. Akimana Ernest. Mu masaha ya 3 za mu gitondo mu kagari ka Gatare mu murenge wa Gihombo ari kwagura urwibutso rwa Rwamatamu, bamwe mu bakora ubwubatsi bavuga ko bumvise igikuku kimanutse bariruka cyakora kigwira abantu 10 babiri bahita bitaba Imana bari mu musore w'imyaka 18 ndetse n'umugabo w'imyaka 57 bakeka ko bishobora kuba byatewe n'uko uyu mukingo wari warinjiwemo n'amazi menshi y'imvura bituma worohora atenguka. Ariko nuvanga igikuku gitunduka muri matya twabyumvise bita tuza turatabara gitondo twajyana ku kazi nk'uko bisanzwe badupanga ibyo umuntu wese akora. Abantu bamwe batangira gukora mitaka barikoragamo buri wese mu mwanya we. Igihe ngeze nko masaha 3 tugiye kumva bombe ibintu bikirakatse turi gitanga kiramanutse, bamwe turiruka nka abandi kibabaho tubona kirabagwiriye. Kumva ntabwo twavuga ngo ni kosa, ni ikibazo kiri rusange n'umukingo wari gufite kubera amazi ubona yinjiyemo kubera imvura imaze iminsi igwa. Umukingo w'amazi yagiye umukingo uratoha urabiduka, ariko nta bindi kosa yavuga ngo hari ibintu bitaro bindi kosa byabaye n'impanuka zisanzwe n'ibiza bisanzwe nk'uko bisanzwe biba. Ngo dufite ya dukora tureba gusa nyine kuko wabyoka tuba hafi nkuko batubanye hafi nyuma ko n'ubundi akamuha bakajyana bakamujyana kwa muganga ko wabikoze bose batwitaye ubuyobozi bwadufashije ariko turabona mu by'ukuri ubuyobozi bwatubanye hafi bo twarimo dukora hejuru ahangaha mu kanya baravuga bati ko biri kose umukingo urasumye bagerageza guhunga muko barimo bahunga begerayo kiba kibafatiye mu nzira babiri batuvuyemo abandi barakomereka tubavamo bajya kwa muganga ubuzima burakomeje. Bo ni imvura imaze iminsi igwa yaraturutse mu musozi hejuru wenda hasi hararemera aho bari batangiye gucukura umusinge bubaka. Ubusanzwe ubwirinzi safety twari tuzujuje mbese naho dukorera ubona ko hakomeye ni impanuka usanzwe mu myubakire. Umuyobozi uhagarariye ubwubatsi kuri uru rwibutso rwa Rwamatamu Twagirayo Zinosa avuga ko kugira ngo bakomeze imirimo nta kibakanga bagiye kwicarana n'abandi bubatsi b'inzobere kugira ngo barebe neza uko bakubaka uyu mukingo bakomeze akazi kabo nta birantega. Ngo icyo turi bwakore mbere yo gukomeza imirimo turabanza twicarane n'abandi ba enjiniyeri tujye inama kuri byo turebe igisubizo twafata kibereye cyaturinda impanuka kuri site. Icyo twaganiraho ni ugucukura duhereye ruguru nk'abyo twakita nko gucukura anesikariye duhereye hejuru mu musozi kugira ngo wenda turebe yuko twakirinda izo mpanuka zatubayeho none zidutunguye. Umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Mukankusi Atanazi avuga ko abakozi bari bafite ubwishingizi cyakora ngo bagiye kureba uburyo bafatanya bakavuza n'abandi bakomeretse. Byumvikana ko hubakwaga byubahirije amategeko abakozi bashyirwa mu bwishingizi bafite ubwishingizi bwo kubaka ndetse bari bafite n'ubwishingizi bwabo bwo kubuvuzi bwa mituelle de sante. Ariko icyo turi buze gukorana kuko ni amasezerano twagiranye na Reza Force turiho turareba uburyo twabafasha imiryango yabo igahabwa ibyo bagenerwa iyo bagize impanuka mu kazi. Rero turi kumwe n'abakozi babishinzwe, umukozi ushinzwe ubugenzuzi bw'umurimo ndetse na Reza Force irahagarariwe. Nibyo mwasanze turiho turaganira kugira ngo turebe byibura ari aba bakomeretse uburyo bari buvuzwemo tugendeye ku bwishingizi bwabo babishingiye n'ubwishingizi kampani ya Reza Force yafashe ndetse n'ubufatanye n'akarere kuko tureberera abaturage bacu cyane cyane n'abangaba bitabye Imana tugira ngo turebe ko uburyo bashyingurwamo burateganyije kandi burateguwe. Urwibutso batangiye kurwagura kuva mu mpera za Kamena uyu mwaka
bikaba biteganyijwe ko ruzuzura muri Kamena 2024 rutwaye amafaranga asaga miliyoni 700 z'amanyarwanda. Uru rwibutso rwa Rwamatana ruruhukiye mu imibiri y'abazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihumbi kimwe 1994 barenga 1019. Akimana Ernest, BTN TV, Igihombo mu karere ka Nyamasheke. Bamwe mu batunzwe n'akazi ko kwikorera imizigo mu mujyi wa Kigali bazwi nk'abakarani baratabaza ngo nyuma yaho umucuruzi biba abantu batanze amakuru kuri ibyo yakoraga ngo akaba atangiye kubafungisha afatanyije n'abanyerondo. Ndahiro Valens Papi. Ukuba nka amavuta yakoragaho litiro ebyiri, isukari agakuraho ibiro bibiri, umuceri agakuraho ikiro. Aho twebwe ikintu twivuza ni umuvugiza n'abakarani yari abamaze gatatu. Uko gatano raza twara manira reba rufosi yakoreragaho bitarize. Ni bamwe mu bakora akazi ko kwikorera imizigo ku isoko rya karere ka Nyarugenge bazwi nk'abakarani kuri ubu barimo gutabariza abakarani bagenzi babo batatu bivugwa ko bari mu nzererezi kwa Kabuga ngo bakaba barashimuswe n'abanyerondo. Ubiri inyuma nta wundi ari umucuruzi uzwi nka Emabre bakunze kwitarize he ngo ukora ubucuruzi bw'ibiribwa harimo umuceri, amavuta, isukari n'ibindi bitandukanye ngo intandaro zo kubafatisha bagafungwa ngo ni nyuma yaho bari baratanze amakuru y'ibyo akorera abakiriya be ngo dore kuguriye ibintu we abajyanye bituzuye. Urugero batanga ngo nuko ku ijerekani y'amavuta y'ubuto akuraho litiro ebyiri akayihobaganya akongera akayifunga, naho ngo umufuka w'umuceri byo nihame kagomba gukuraho ibiro bibiri kuri buri mufuka ngo ubundi bakarara bayidoda bongera bayisubiranya ngo ubundi agafata ubwoko bw'imiceri itandukanye bakayivangavanga bakabeshya abakiriya ko uyo baguze yujuje ubuziranenge. Byahe byo kajya kibazo dufite hano ku isoko umukire nimba umukoreye akakwambura wajya kumwishyuza, ugiye kumwishyuza abigira inama akatahamagara gatete gatete kuri akinda kurazana n'imodoka abanyerondo ikahita gupakirwa kujyana igikoni. Aho twebwe ikintu twivuza ni umuvugiza n'abakarani yari abamaze gatete. Nko kuwa gatanu raza twara manira reba rufosi yakoreragaho bitarize ize ubundi bakata ibiro aho nta muntu n'umwe utabizi. Dore amavuta y'ibibunda amaze kubura arabanga amavuta y'ibibunda arabiretse ahita ahagarika umuraka yabanga azajya akora abantu babiri kumwishyuza amafaranga twa twarumvikana dushyiraho kese yo kongo twamwibaga umuntu bamwe wo kubanga abantu bose barabizi ikintu bamwe yakana kubanga amavuta yakoragaho litiro ebyiri isukari agakuraho ibiro bibiri umuceri agakuraho ikiro. Niyo mpamvu ahise afatanya n'umwanzuro wo kubanga kwikiza abantu bose ababizi bose afunzwe Manirareba Rufosi ni batatu nibo bitwa Nikina Eric nibo bita Nirigira Vene niho gatajya atwara kuwa gatanu. Icyifuzo bafite ni uko bajya kuzana bagenzi banjye bajyanye kuko bafunze babarengana gihamya ni uko n'ubundi bamara kudufata batujyanye batuzuza nk'uko akaza bwa n'ubundi akaza guhembesha bamaze kutugeza igikondo nta kindi. Ibyo bintu bimaze igihe kingana iki? Maze igihe kinini cyane hano ntawe utabizi gatete yaratuzengereje. Nimba ari ikibazo runaka zidufitanye nahamagare ribi zidufate tugende twicare hariya bavuga ko baradufunze tumenye dufungiye iki. Ariko nta mpamvu kugira ngo baze bafate umuntu mu mashati gutya ngo twagiye umuntu ajye imbere tujye no kumushaka kuri ribi hariya tumubure ni nko kudushimuta. Ni ukudushimuta nose iyo uri ahantu ukabona umuntu araje aragufashe ngo twagiye hari ukugushimuta kurenza uko ngo nuvuga ngo ashaka kuza agasanga twicaye bicaye nk'abakarani nka batanu cyangwa bane bose agahita ahera ruhande agahita ashimuta bakajyana burigade bakabafunga bamwe bakibona igikondo ubwo waza hashira nk'iminsi nabwo utangiye kwiforoma ubuzima nabwo agahita gusubiza uriya muntu. Rero aba bakarani bakomeza bavuga ko kuri ubu bishinganisha ngo kuko bafite n'impungenge z'uko bashobora kuzajya barigiswa bakanicwa. Yego nta kibazo dufite mugomba kubigiraho kutugira natwe ubuvugizi wumve yuko amafaranga nta kintu adakora birashoboka yuko ashobora kutugendaho bitewe n'iyi mpamvu ubwo rero hagati aho natwe tugomba kugira ikibazo cyo kwishinganisha kuko aha ngaha natwe niho dukorera mu gihe hajemo ikibazo nk'iki ngiki bigomba kuba ngombwa yuko mugomba no kutegera ubwishingizi ejo n'ejo hatazagira umuntu uzagenda apfa nk'uko baza batwara abantu bagenda babica ku mpamvu z'iyo mpamvu. Ku murongo wa telefone tuvugana n'uyu mugwizatungo Emabre uzwi ku mazina yari zehe we yahakanye ibyo yagirizwa n'abakarani ndetse harimo n'abakoziwe babazwa bafunze babaducya bafungiye ntabwo ari iki
bavuga ko ngo bagaragara kubera ko bagukoreye bafata amajerekani y'amavuta litiro 20 bagakurya bakuraho ebyiri umuceri kigori n'indi bibikavangitiranwa hakagira nikatwa ngo ibiro bituje nabyo nigeze nkora rwose ubona impamvu bavuga ibyo ari ukubera iki impamvu bavuga ibyo ngibyo basimbize rwose ngo nibo babibaza kuko njyewe nta muntu nafungishe rwose ndabazo ubyara mbazi ziki ko nabirukanye ku kazi kanjye nkashyiraho abandi bakarani njyewe ari iki kubera serivisi n'ubundi nabonaga batazikora neza nk'uko nazikeneye hari ikindi kindi serivisi bagukoreraga ngo nizo kwiba amavuta mukayanusura nk'ayo musembo nabyo Murongo wa telefone byatumye tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyarugenge Murekatete Patricia avuga ko nubwo ari muri konji agiye gukurikirana byimbitse iby'iki kibazo Gatete atanagikorera hano ku rwego rw'umurenge ari mu kagari wenda ndi muri konji nabaza amakuru nkamenya ibyo ari byo ko ntago nari twari abakarani bafunze amakuru y'uyu mucuruzi uzwi ku mazina yari zehe se we unusura ibintu akongera agafunga dore ko ngo yigeze no kubihanirwa je mwarabimenye oya ntago nari mbizi nyine nibyo ndo nkubwira ubwo ndaza gukurikirana nashakisha amakuru nze turacyagerageza kuvugana n'izindi nzego zirebwa n'iki kibazo dore ko bamwe mu bacuruzi batifuje ko amajwi yabo ajya ahagaragara nabo bashimangira ko ibijyanye n'ubucuruzi bwari zehe babikemanga ngo kuko ari ingeso mu kugavura ibyo acuruza mu rwego rwo gushaka kungukira mu bakiriya ngo kandi yari umuco udakwiye nihagira andi makuru macye tumenya ku bijyanye n'irekurwa ndetse no gukurikirana abakarani bajyanywe mu nzererezi n'iki inzego zakoze ku bijyanye n'ubugenzuzi bugiye gukorwa kuri uyu mucuruzi wiba bamugana tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu karere ka Nyarugenge Ndindahiro Valensi Papi Ere Karuhango mu murenge wa Bweramana mu kagari ka GTC birakekwaho ko abavandimwe babiri bishwe barozwe aho iyi nkuru ku buryo burambuye twateguriwe na mugenzi wacu Mahoro Samson yaririmbye ngo koza mbaraga zose zarwanyaga zashiriye igorogota aha ni mu karere ka Ruhango mu murenge wa Bweramana Mu cyumweru cyashize humvikanye inkuru y'incamugongo ni inkuru y'agahoma munwa aho abantu babiri bava indi imwe bapfiriye umunsi umwe aho bikekwa ko ngo babarishwe n'amarozi bamwe mu baturage baganiraga na BTN TV bavuga yuko ngo mukesha imana Oliver ndetse na Mukamasabo Eburaria bamaze igihe kinini barwaye ariko indwara yabo idasobanutse dore ko ngo bagiye no kwa muganga bakababuramo indwara ariko mu bigaragara ngo bari bararozwe yuko batagomba kugira ikintu bashyira mu nda na kimwe haba icyo kunywa ndetse n'icyo kurya bose ngo barwari rimwe ariko icyaje gutera agahinda kurushaho ndetse kikanatangaza benshi muri aka gace nuko aba bantu babiri bava indi imwe bapfiriye umunsi umwe ibi bintu birababaje fusha abantu babiri mu muryango pe oya birababaje inyo muri babaje ubundi ni muri babaje uwa mbere yarafashwe ararwara ararimba akajya aribwa noneho yaribwa akambwira ati njye ndumva ariko umeze nabi yajyaga kujya kurya akamukurwa ntagira ikintu afata ahubwo akabaho ngaho gusa ntagira ikintu ashyira mu nda aba bombi ngo bajyanywe mu masengesho baza gusengerwa ariko ngo imyuka mibi ikagenda ibavugiramo bavuga yuko ngo batazabarekura ndetse ngo bazakomeza bicisha inzara mpaka babishe gusa ariko ngo icyaje kubatungura nuko ngo imyuka mibi yabavugiragamo ngo yazaga ivuga amazina y'uyu muvandimwe witwa Gikundiro Laurentia ngivuga yuko ngo ariwe uri kubaruga nakababare n'agahinda ariko hari ibyihishe inyuma kiri kudukurikira kuko nyir'ubwite we bagiye abandi masengesho twebwe ngiye nari imari abimuvugiramo iyo byaravuze ati we tuzakurekura yuko tubarangije tukurangije ntabwo nzahiba inka zanjye eshanu natanze yatanze inka ze kugira ngo abicishe avuga ahantu yabikuye yavuze ko yabikuye yabikuye Tanzania bya kabiri abikora ku gikongoro hari n'iby'umugabo yazanye noneho yavuze amoko atanu ari kwikwamo atatu Mukamasabo Eburaria ngo akimara kwitaba imana
abaturage ngo bahise bajya kumushyingura ariko ngo uyu muvandimwe wabo ukekaho ngo kubaroga witwa Gikundura Burensia ngo ntiyigeze aza no gutabara ahubwo ngo bakigera mu rugo ngo yarabasetse cyane ababwira yuko ngo mu kanya gato bakwiye kujya gushaka indi mva kuko nubundi ngo mu kanya haza gupfa undi muntu ibi niko byaje kugenda uwitwa Mukesha Imana Uriva nawe yahise yitaba Imana ibi byaje guhita bitera imvururu muri aka gace kugezaho bamwe mu baturage batuye muri aka gace bagiye gutera uyu Gikundura Burensia ukekwa ko kurugaba abantu maze ngo amuteragura amabuye karahava nawe ngo bamubwira yuko ngo bazamwica bitewe nibyo ngo yaramaze gukora ya niwe kuko arabyivugira ejo yarari uwambira amaze gupfa Mukesha Imana Uriva yarivugiye ati yavuze igiki ngo niba bategura isanduku ya kabiri umwaragiye ariko niba bategura isanduku ya kabiri yarabivuye ya yarabyivugiye ari gutoragura utwatsi mu rutoki rwe ari mu gitondo gutwara ikiriyo nibwo twagiye kumva bukeye wundi undi nawe twumva arapfuye ariko umwe yapfuye kuri 25 undapfa kuri 26 ibi byatumye tugira amahirwe Gikundura Burensia ukekwaho kurogaba abantu babiri bagapfira umunsi umwe tumusanga nawe avuye kwa muganga avuye kwivuza nyuma ngo yo guterwa amabuye gusa ariko yaduhakaneye yuko ngataroga ndetse ngo nta ruhari na rumwe yigeze agira mwicwa ry'aba bantu nubwo yo ngo bamutunga gatoki yuko ngaruga avuga ko ngabona ari icyasha bari kumutera ndetse yemere BTN TV ko ngo yateraguwe amabuye bamutunga gatoki ko ngo ari we waba wishe aba bantu bagera kuri babiri yishinganisha abantu baranyitumuzuka ndabite baraje haza abahungu babiri Bamwe mu baturage bo baganiraga na BTN TV bavuga ko ngo batigeze batera amabuye uyu muturage ukekwa ko kuraga abantu ariko kugezana n'ubu baracyemeza badashidikanya kare waragize uruhare mu kwica abantu dore ko bavuga ko ngafite ibirozi yacishirije mu gihugu cya Tanzania ibindi ngakabikura ahazwi nko ku Gikongoro kugeza kuri abasigaye nabo ngo bafite ubwoba bukomeye cyane bitewe n'uko Yura Burensia yababwiye uko ngazabamara Nyobwo bandagufite kuko yaravuze ngo umubana hitanye ngo umuntu usigaye ni ngiye icyo cyarakibigiye kandi n'abaturage sibyo ko bamwe bataraha ibyo yavuze ejo ari mu rugo yaravuze ngo yabwiye executive w'akagari ngo ibi niyo kibona abantu bapfa ngo nabapfuye barutaba ngaho ngo ntabwo rero ibiri ari abantu bapfuye ibyo yaravuze mbona nk'ubuye hari n'abaturage nge nibo babimbenye sinarindi arangije aravuga ngo bamuteye amabuye ahita avuga ngo bamvunye ahita avuga ngo abantu bajya kureba kubwiye ko yagiyeyo umutekano aba baturage bakabishinganisha ndetse bagasaba yuko ngo urwego rw'ubugenzacyari burwa komeza gukora iperereza ku rupfu rw'aba bantu babiri bava indi imwe bapfiriye umunsi umwe aho bikekwa ko ngo baba barishwe n'uburozi bwo kwicwa n'inzara kandi batabuze ibyo kurya Nivuguruzwe Emmanuel ni umunyamabanga nshinga bikorwa mu murenge wa Bweramana ku murongo wa telefone twamubaje byinshi ku by'iki kibazo cy'aba abantu babiri bava indi imwe bapfiriye umunsi umwe mwaho bikekwa ko ngo baberishwe n'amarozi uyu muyobozi yaje kudusubiza agira amakuru y'ibanze ntabwo ari urupfu rutunguranye n'abarwayi n'ibyago byabayeho ahubwo nuko ari ibyago umuntu yavuga yuko yabaye nk'ibyegeranye kandi mu muryango bari bamaze igihe barwaye ku bitaro bitandukanye bagiye bahabwa amatransferi bitaro bitandukanye rero ntabwo umuntu yavuga yuko ari urupfu rutunguranye icyo ni icya mbere kuko bose ba n'ibyago ariko baguye kwa muganga Nyakwigendera Mukesha Imana Uriva ndetse na Kamasabo Eburaria bose bari baturanye ariko bapfiriye umunsi umwe benshi ngo babarebaga mu maso wabonaga ko ngo bameze nk'abumye ariko ngo bakagira ibintu bibatigisa ubu bose ntibakiri ku isi bamaze kwitaba Imana gusa Imana ibakiri mu bayo iyi ni BTN TV nge ndi Mahoro Samsoni aha ndi mu kagari ka Gitisi ndi mu murenge wa Bweramana ndi mu karere ka Ruhango ndi mu ntara ya Majyepfo ibiciro bikomeje gutumbagira ku masoko agiye atandukanye abatemberera ndetse n'abajya kurira ahazwi nko mu marangi baravuga ko ibiciro by'ahantu bitigeze bizamuka Janvier Kamanzi yarahatubereye
Ni mu masaha y'isaa sita Nyamirambo by'umwihariko azwi mu Marange mu gice kitagikoreshwamo ibinyabiziga cyahariwe ubucuruzi bushingiye ku byo kurya no kunywa. Christian umusore utuye aha Nyamirambo avuga ko amafunguro ya buri munsi ayafatira aha mu Marange ngo ageranije naho ibiciro ku mafunguro bigeze mu mujyi wa Kigali asanga ngo Nyamirambo ariho hakiboneka amafunguro ya make. Hano Nyamirambo haba ibintu by'amafaranga makeya uko wameze kose ufite amafaranga yayo makeya cyane urarye eh ntabwo ari kimwe nuko wajya mu mujyi ugasanga ufite ibihumbi byawe bibiri cyangwa icyatanu nturye hano ufite icyatanu hano ugomba kurya ukananywa ewa ibintu bikaba bimeze neza cyane gusa ntabwo nari ndasobanukirwa igituma ibintu byaho bihenduka cyane ariko njye nshishoje mbona se twavuga ko wenda abaho nta mazu bishyura ntaki. Rudasingwa Samuel umugozi ukurikirana ibikorwa muri imwe muri restaurant zikorera ahazwi mu Marange ahamya ko amafaranga uko angana kose utaburamo icyo kurya uko batayasubiza inyuma. Ukuza ukuri ntabwo tubisubiza inyuma amafaranga yose waba ufite urarya kandi ukata umeze neza biterwa nayo wazanye uko umeze kose guhera ku mafaranga 300 kuzamuka utanezerewe biterwa no kuba uzi uko umeze nta mafaranga usubiza inyuma noneho kandi kantu k'umwihariko abantu benshi cyabatangaje kugira umusaza cyangwa umukecuru wa mugabo adashobora guhushwa ni cya gikoma abantu benshi bumva ahangaha niwe by'umwihariko ahangaha muri nyumbani uba umugabo uba ufite ubwabo cyangwa ntabwo ufite uraza ukanywa kandi ntacyo ucyananga ku ahagaragara urabizi ko mu bihe byashize nta mugabo unywaga igikoma ariko just ahangaha baraza ari benshi cyane ushobora gusanga abagore abagabo nka batanu bicyanga bazanye na famiye yabo umugabo ugasanga niyo utumye igikoma gusa abanyeshuri usanga twebwe n'umubare munini w'abakiriya bahoraho ahubwo bahoraho niba ari abanyeshuri ba kisite gusa nibo bahora buri munsi saa sita na nimwe nijoro baza gufata breakfast mbere yuko bajya mu masomo bajya mu masomo ya mu gitondo baza gufata nka breakfast so lunch bakayifatira n'ibyanjye bakayifatira mbese usanga aha ngaha ariho haba ubuzima bw'abantu bose ariho bwabohokeye niho baje bisanga. Icyayi, capati n'ibishyimbo ni amwe mafunguro yamenyekanye cyane kuva hambere aha mu Biryogo ari ku isonga kuba ahendutse kandi afungurwa na benshi. Bamwe mu bakorera aha mu Biryogo mu Marange bavuga ko kuba ubucuruzi bwabo begeranye bituma habamo irushanwa kudahanika ibiciro bityo ko abakiriya bagana ahari ibihendutse. Aba bahakorera ubu bucuruzi biganjemo abuzukuru bava ku bisekuru n'ibisekuruza bikomoka i Nyamirambo kandi ko nabo bakoze ubwo bucuruzi bwiganjemo icyayi na capati n'ibishyimbo. Janvier Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali. Karere ka Gasabo Murenge wa Kinyinya umugore n'umugabo basanzwe mu nzu bitabye Imana. Jeremy Iradukunda. Iyo uhora urwana n'umuntu buriya n'ubundi amaherezo aba ari ugupfa ahubwo icyemezo kiba gihari aho kugira ngo umore mu Rwanda wa wamuhunga yadutunguye ni uko umugore yapfuye mbere noneho umugabo agakomeza babana mu nzu ategereje kugira ngo amanze agurishe ibiri mu nzu byose kugira ngo azamanze azapfa amaze kubirya. Ni imirambo ibiri y'umugabo n'umugore babanaga mu nzu aha ni mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kinyinya mu kagari ka Gasharu mu mudugudu wa Gatare. Mu gitondo cya kare abaturanyi bo muri uyu muryango nibwo babyutse ngo bakabona amasazi ari gutuma ku madirishya ndetse n'inzugi bityo ngo bakinjira mu nzu bagasanga uyu mugabo n'umugore bombi ngo bamaze kwitaba Imana bakeka ko umugabo ngo yaba yarishe umugore we kuri uyu wa kabiri w'icyumweru dushoje ndetse nawe ngo agahita yiyahura ngo dore ko bari basanzwe n'umundi bafitanye amakimbirane kwa kabiri kwa gatatu kwa kane iyo minsi yose twaramubonaga no kwa gatanu ndumva twaramubonye. Iyo uhora urwana n'umuntu buriya n'ubundi amaherezo aba ari ugupfa ahubwo icyemezo kiba gihari aho kugira ngo umore mu Rwanda wamuhunga kugira icyemezo cya mbere aho kugira ngo umuntu yicundi yari ibishoboka kugira ngo wice umuntu wamubise ukagenda kuko nicyo cyemezo cyaba gisumba ibindi byemezo byose amakimbirane yabo ntabwo yaraza babonaga ari abantu babayeho gutya nta kibazo gihari ahubwo ikibazo cyagaragaye ari uko bamaze abimenye mu gitondo aho umugore bamuhamagaye kwa kabiri yari ari kuri fone ubwo bigeze na nimugoroba turahamagara ntibyakunda ntibitekereza wenda tugira ngo hari aho yaserukiye mu gitondo ngo twabimenye neza nk'uko mubi cyane twatangiye kumva tugira ngo wenda hari inyamaswa yapfira aho ngaho kumbi ni uwo muntu
muri bayitaga imana kindirane yarahari umugore ntago umbikana n'umugabo neza umugabo yakoraga muri Uganda twari modoka ubwo ngubwo yatagasana nyine ni ibibazo mu rugo n'abana ntago babagaye baragiye ku mashuri ubu byadukunguye nuko umugore yapfuye mbere noneho umugabo akakomeza babana mu nzu ategereje kugira ngo amanze agurishe ibiri mu nzu byose kugira ngo azamanze azapfa amaze kubica umurambo amahomotu ategereje kugira ngo ibyo ngibyo biri mu nzu bimanze byashira gusa aba baturage bavuga ko ngo ibingibi basigiye isomo rikomeye nk'uko babitangarije itangazamakuru kuvuga ngo amakimbirane yabayeho ubu twebwe twamaze kubibona mu ingamba amakimbirane nazajya abaho umuntu azajya yegera ubuyobozi abivuga hakiri kare kugira ngo ibintu bikemuke kare bafite amakimbirane ni ukujya babireka kuko muri iki gihe kwiyahura ntacyo bimaze BTN TV yifuje kumenya icyo umurenge wa Kinyinya uvuga kuri iki kibazo gusa n'ibyadukundira ubwo umunyamakuru wa BTN TV yateguraga iyi nkuru imirambo y'aba bombi uko ari umugabo n'umugore ngo bari bamaze kuyishyingura uyu mugabo bikekwa kuyisha umugore we ngo bari bafitanye umwana umwe ngo dore ko n'ubundi uyu mugabo yaje yinjira uyu mugore ndetse kandi n'abata bayingo hari harimo abana bakuru ngo buyu mudamu ubwo BTN TV yavaga ha urwego rw'ubugenzacyaha RIB ndetse na polisi zari zikomeje iperereza ngo hamenyekane neza iki cyaba cyateye uru rupfu rw'umugabo n'umugore basanze mu nzu bose bamaze kwitaba Imana ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali Abaturage baragaragaza ko bahangayikishijwe n'amwe bavuzi gakondo ngo bari gukora bitari kinyamwuga ndahiro Valence Papi N'ubugenzuzi burimo gukorwa n'ubuyobozi bw'urugaga rw'abavuzi gakondo aga Rwanda Network hagamije kurebwa imikorere y'abavuzi gakondo babiherewe ibyangombwa Ni muri urwo rwego kuri uyu wa mbere tariki ebyiri z'ukwa cumi 2023 abayobozi b'urugaga rw'abavuzi gakondo bari kumwe n'inzego bwite za leta ndetse n'iz'umutekano basuye umuvuzi gakondo uherereye mu murenge wa Kimisagara mu kagari ka Kimisagara uzwi ku mazina ya Rukinga Jean bivugwa ko ari inzobere mu kuvura indwara zibasira abana zizwi nk'ibirimi hakarebwa nimba yabavura abana atabanje kubakata nk'uko byihanangirijwe na Minisiteri y'Ubuzima ndetse ngo no mu mahame abavuzi gakondo bagenderaho ibi bikaba bitemewe bishimangirwa n'umuyobozi mukuru w'urugaga rw'abavuzi gakondo Nyirahabineza Gertrude aho yagize ati akaba ari cyo gikorwa turimo kirakomeza hose mu gihugu tuyishingiye ku mabwiriza duhabwa na Minisiteri y'Ubuzima ndetse n'ayihuriro aho tutemerewe gukora ibiduhuza n'inyama n'amaraso gukura ibyinyo guca ibirimi gucumbikira abarwayi ubu rero turimo kugenda twifashisha inzego z'ibanze n'inzego z'umutekano kugira ngo tubashe kureba ibyo bikorwa nubwo tugitegereje ko duhereza imikasa katisha birababaje cyane kuba gakasa katishije umwana karaka mirongo ngo ni ikirimi ariko yongera gakatisha undi ntabwo azi uwo mwana niba afite ubwandu ntabwo azi uwo mwana niba afite iki urumva wakatishije kamwe abakatisha kandi ntabwo afite ibikoresho byabasha guteka biriya bikoresho akoresha rero akaba ariyo mpamvu tubwira n'abandi bose ko tutari bwihanganire uwo ari we wese wangiza ingingo z'abana baca ibirimi abakura ibyinyo acumbikira abarwayi twibutse n'abaturage kuba ijisho rya mugenzi wundi aho byaba biri badutungira agatoki kuri nimero 0785947979 nta miyaga turi bubashyiriremo kuko kwangiza ubuzima bw'abanyarwanda ntabwo bikwiriye kugira ibyangombwa ntabwo bikuvuze yuko urenga ku mabwiriza n'icyangombwa arimo arakireba ntabwo twigize dutanga icyangombwa cyemerera umuntu gukura ibyinyo guca ibirimi no gucumbikira abarwayi ntabwo icyo cyangombwa gihari Bamwe mu babyeyi twasanze baje kuvuza abana babo baragaruka ku bijyanye n'ibimenyetso bagaragaza ngo igihe babaje kuvuza abana ubu burwayi tuzakureba yuko kavusuzumisha nk'uko ujya kwa muganga bakamuvura uzakusuzumisha atanga kirima akakuvura atanga nta kirima akavuga ngo igendere ubwo rero buriya yaba kirima akakuvurira ugataha umwana we akagira ubundi buzima bisanzwe agira umuriro mwinshi ubundi konka bikanga kumera bikanga agashiramo wamuha ibiryo bikananirana ntarye mbese ukabona ko ubuzima bw'umwana bwahagaze ubwo rero bwahagaze ushaka buryo cy'ukora ushaka buryo cy'umwana nyine yavurwa agakira yashizemo umwana ugiye koza imyaka ibiri wajyana uruhinja rw'ejo mu gitondo rwamenya ko ari ibiki kandi ugaburira umwana ntacyo utakoze
urushaka buryo cyumenya igituma umwana atarya igituma agira umuriro mwishye igituma bidahibidagera tahinduka ngakene nk'abandi nubwo yirinze kugira byinshi atangaza Rukinga Jean avuga ko azi neza kuvura ibibirimi byibasira abana ariko ibijyanye no kubakata cyangwa se kubakeba byo babibujijwe na Minisiteri y'Ubuzima ndetse n'urugaga rw'abavuzi gakondo ahubwo abaha umuti wa gakondo bityo abana bakabasha gukira Nyirahabineza Gertrude umuyobozi w'urugaga rw'abavuzi gakondo akomeza ashimangira ko badashobora kuzihanganira abica abarenga ku mabwiriza nkana kandi bazi neza icyitegeko riteganya barasabwa cyane cyane abayobozi bahagarariye abandi mu turere aho bose bagomba guhaguruka aho uwo muntu ari agafatwa agakurikiranwa kuko ntabwo byemera yuko aseka ari akantu ko mu kanwa nagatandukanye umwuka w'ibyo kurya n'umwuka duhumeka rero iyo ugakuye umwana ararangara kandi uriya mwana abashobora kurya ikintu runaka iriya nyama ikaba yayobera mu mwanya w'ubuhumekero ka kantu nicyo kari gashinzwe gusapotinga kari akamirongo rero iyo ugakase umwana bazanye ubusembwa yukuye yamabwene ntabwo umwana yongera kuyamera ari ama plastique bakuramo niyo yongera kavamo yamenye rero iyo bayakuyemo wa mwana bahatagira amenye turabwira abanyarwanda badukurikiye bari buze kubona iyi nkuru ko nta muvuzi gakondo wemerewe gukura ibyinyo guca ibirimi gucumbikira abarwayi guca indasago no kubyaza ntabwo tubyemerewe Ibi bibaye nyuma yaho urugaga rw'abavuzi gakondo rwafashe ya mbere mu guca abavuzi bakoraga mu buryo bwa barumashana aho batangaga imiti bagenda bayizunguza mu masoko mu baturage rwagati ku buryo bamwe mu baturage bashoboraga kuba baguriye imiti aho kugira ngo ibakize ikabanangura BTN TV mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi mu isoko ryo muri gare ya Musanze baratabaza nyuma yaho imvura ikomeje kugwa ngo ikabasanga mu masoko yabo ngo aho ikomeje kwangiza ibicuruzwa byabo Gaston Nirembere aba baturage baravuga ko iyi mvura iguhira isoko ryuzura amazi rigahinduka isayo bitewe n'amazi atemba atarahawe inzira ihagije bigatuma batera mu isoko rwagati agatuma badacuruza ndetse kenshi na kenshi ngo n'ibicuruzwa byabo bikangirika cyane bikabateza ibihombo igihombo tugira nuko imvura iguye bitemba gutya bikajya mu mbuto zacu ugasanga imbuto zacu zaboze hano imvura ni ukumara kugwa tugashyira nabo hejuru y'ibimeze ni ugutemba nka rwebe hasi wamenya ngo isoko ni iki karega hari n'amawese hari ukuntu imvura iri kugwa igatemba na byose ugasanga isoko riri kunuka ndakubwiza ukuri nuko abayobozi batari bagera mu nawe ndi soko imvura yaguye dufite ikibazo kitubangamiye kijyanye n'amazi adusanga hano mu bicuruzwa byacu bityo yetu bakabona ko bitubangamiye cyane ko mubona ducuruza imbuto rimwe na rimwe tugasanga zaboze tugasanga ari igihombo kuri twebwe cyane ko baza kutwishyuza n'amafaranga y'umusoro kandi tuba twahombye nk'uko naho intandaro iturukaga burya tubura n'umusoro turi bubasorere aratubangamira siko tubura naho dukandajya naho twicara n'ibintu byacu tukabura naho tubishyira kubera imvura dukwiye gutabarwa Aba baturage barasaba ko iyo mazi abatera mu isoko mu gihe cy'imvura akababuza gucuruza yashakirwa inzira kugira ngo bajye bacuruza batekanye bareke gukomeza guhura n'ibyo bihombo mutuvuganira bahakore neza ubwo ikifuzo cyacu wenda bakora hari ugasanga iriya miferege n'imizima imvura niyongera kudusanga muno ikifuzo cyacu twumva mwadukorera ubuvugizi nka rwiyemeza mirimo w'iri soko byanze bikunze yagiye gukora iyi bije yakoze na bije y'amazi ahazajya twumva rero aho hantu bakoresha buryo kikibuze bashaka ukuntu bagikosora Manzi Jean Pierre ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muhoza iri soko riherereyemo yavuze ko bagiye kuvugana n'ubuyobozi bwa gare ahiri soko rikorera kugira ngo bafatire hamwe ingamba zo iki kibazo cyakemuka aba bacuruzi bacuruza muri gare bagiyemo ari uko isoko bakoreragamo ry'ibiribwa rimwe rizwi nka kariyeri ririmo kubakwa barasa naho bacumbitse birumvikana rero yuko hari ibibazo byagiye bivukamo ariko ku bufatanye n'ubuyobozi bwa gare hari byinshi byagiye bikemuka rero ikitararangira kitarakemuka uko byinshi twavuganye bagiye babishyira mu bikorwa ariko niyo kitarakemuka byo ni ubuvugizi n'ubundi kandi tuzi yuko niyo tuvuganye n'ubuyobozi bwa gare bukemura vuba vuba ubwo rero nacyo turaza kugikurikirana ngira ngo wenda
tuzongera tuganire tubabwire ngo twakoze ubuvugizi progress uko imeze nayo tuyiganireho kuko turahari kugira ngo dufashe abaturage bacu bacuruze neza. Aba baturage kandi baranavuga ko aha mu isoko ryo muri gare ya Musanze babaye bimuriwe bahahurira n'ibibazo bitandukanye bibangamira imicururize yabo, ariko ngo babigaragariza abashinzwe kubikemura bakabirengagiza. Ibyaha ngaha turabivugaga bikarangira gutyo, rimwe na rimwe muzajya munaza tunanirwe kubura icyo tuvuga kubera yuko tuvuga bigasigaraho ngaho. Gasto Nirembere, BTN TV. Ze mu ncamake za sporo nago ndi ngiye nyina no muri studio za BTN TV ndi kumwe na Kaitar Serge ajya kutugezaho zimwe mu ncamake za sporo ziri kuvuga mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Bitubwira ku buryo meze neza. Meze neza cyane. Umugoroba umeze ute hanze aha ngaha ko hari akantu k'akabeho? Hanze aha ngaha hari akantu k'akabeho, ariko njyewe nk'umuntu n'umuntu uvuga siporo mugomba kuba nkora siporo, nta kibazo nta kintu gito rwose kantwaye. Hanyuma ngo muri siporo bihagaze bite hanze aha ngaha ejo bundi ngo sinzi aperuweti uyu yaragerageje bimeze bite? Yes, n'ubundi turaza guhera ku nyuma y'uko ikipe ya APR FC ndetse n'ikipe ya Rayon Sports zivuye mu marushanwa ya CAF Confederation Cup ndetse n'amarushanwa ya CAF Champions League. Birumvikana ko ari amarushanwa nyafurika, amakipe yari yitwaye neza ku mugabane wa Afurika. Ikipe yatwaye igikombe cy'igihugu ndetse ikipe yatwaye igikombe cya shampiyona, zigomba gukina imikino nyafurika. Ikipe ya APR yakuyemo n'ikipe ya Pyramids itsinze ibitego 6-1, mu gihe ikipe ya Rayon Sports yakuyemo n'ikipe ya Al Hilal. Bityo rero biza kurangira ikipe ya Rayon Sports sivyo byose bituma ikipe ishyiramo ry'umukino w'amaguru cy'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa bahise batangaza igihe imikino y'ibirarane izabera. N'ikipe rero ya APR FC igomba kuzakina n'ikipe ya Musanze, umukino agomba kuzaba ku munsi wa kane wa shampiyona, maze bahita babimura umukino ugomba kuba ku gatanu, ku itariki 6 ku wa gatanu z'ukwezi kwa cumi mwaka 2023 kuzabera kuri Kigali Pele Stadium. Undi mukino ni umukino uzaba ku itariki 7 z'ukwezi kwa cumi ukazabera kuri Stade Umuganda mu karere ka Rubavu, ikipe ya Marine FC izahura n'ikipe ya Rayon Sports, akaba ari umukino n'ubundi w'ikiraranye. Hanyuma reka nkubwire yuko Rwanda Premier League uno munsi yakomezaga ku munsi wa gatanu wa shampiyona, aho ikipe ku munsi wa gatanu wa shampiyona ikipe ya Bugesera yatsinze ikipe ya Gasogi United ibitego 3-0. Ikipe ya Musanze inganya n'ikipe ya Mukura Victory Sport ubusa ku busa, ariko ntibyabujije ikipe ya Musanze gukomeza kuyobora urutonde rw'agateganyo rwa shampiyona. N'ubundi iri ku mwanya wa mbere. Etoile de l'Est yaje gutsinda umukino wa kabiri yikurikiye nyuma yuko yatsinze ikipe ya Mukura Victory Sport ibitego 3-0, bityo rero itsinda n'ikipe ya Etincelles igitego 1-0. Imikino y'ibirarane ni umukino wa Police n'ikipe ya Rayon Sports ndetse n'umukino wa Sunrise n'ikipe ya APR FC. Ikipe ya Marine yaje kunganya n'ikipe ya Muhazi United ubusa ku busa, maze ikipe ya AS Kigali iza kunganya n'ikipe ya Magaju igitego kimwe kuri kimwe. Hanyuma rero umukino wa Rutayo ni umukino wabaye uno munsi. Nizeyimana Djuma wakuriye mu ikipe ya Kiyovu Sport ndetse ajya mu ikipe ya APR aza gusubira mu ikipe ya Kiyovu Sport, niwe waje guhesha amanota 3 ikipe ya Kiyovu Sport rwakinaga n'ikipe ya Gorilla, biza kuranya ikipe ya Kiyovu Sport itsinze igitego kimwe ku busa. Ku mugabane wa Afurika, nyuma y'uko Simba, Yanga, Mamelodi, Ali, Al Ahly n'izindi zigiye zitandukanye zirimo za Pyramids yakuye mu ikipe ya APR, ikipe ya Belouizdad rero yaje guhita yiyongera kuri aya makipe yandi agiye atandukanye mu mikino ya CAF Champions League. Rero ikipe ya Belouizdad yaje kubitsinda ikipe ya Rangers imikino yose uko ari ibiri, kubera ko umukino wabirangiye ari ibitego 3-1. N'ubundi rero ikipe ya Rangers yaje gutsinda igitego kirekire cyane ku munota wa 9, bityo rero biza gutuma igisanya kugira icyizere cy'uko ishobora kuba yakomeza mu matsinda, ariko bityo biza kurangira witwa Lionel Wamba ukinira ikipe ya Belouizdad atsinze ibitego 3 byose ku munota 78, wa 48 ndetse n'umunota 90, bityo biza kurangira ikipe ya Al Ahly ikomeje mu cyiciro cy'amatsinda. Yasanze amakipe agiye atandukanye nagiye nkubwira ruguru arimo za Mamelodi Sundowns n'ikipe ya Al Ahly ifite kino gikombe. Hanyuma ikipe ya Chelsea irimo irakina n'ikipe ya Fulham n'umukino wa English Premier League, akaba ari umukino wa umunsi wa 7, aho ikipe ya Chelsea kuri ubu rero ifite ibitego bibiri byaje gutsindwa rero na Mihail Mudryk. Mudryk ni umutsinzi w'umukino yatsinze igitego, ariko agitsinze bwa mbere kuva yagera mu ikipe ya Chelsea mu mwaka w'imikino 2023-2024 yatsinze ku munota 18.
ahawe pasi na Lev Corwin mugerero Broja ku minota 19 yaje guhitatsinda igitego cya kabiri kugeza ubwo bageze ku minota 64 nta kirahinduka ikipe ya Chelsea cyafite ibitego bibiri mu ikipe ya Fulham yo nta gitego na kimwe irabona UEFA Champions League ku munsi w'ejo zabakomeza rero aho bazabakina umunsi wa kabiri mu matsinda ikipe ya Union Berlin ku wa kabiri cyane ikipe ya Braga mu gihe kandi ikipe ya Strasbourg cyane ikipe ya Real Sociedad Benfica cyane ikipe ya Inter de Milan PSV Eindhoven cyane ikipe ya Sevilla Bayern Munich cyane ikipe ya Copenhagen mu gihe kandi ikipe ya Manchester United cyane ikipe ya Galatasaray Napoli cyane ikipe ya Real Madrid Lens cyane ikipe ya Arsenal ndi mikino izaba ni mikino izaba ku munsi wa gatatu Atletico de Madrid zaba cyane ikipe ya Feyenoord Shakhtar Donetsk izakira ni ikipe ya Antwerp mu gihe kandi ikipe ya Borussia Dortmund nayo izamanuka mu kibuga kirana ni ikipe ya Newcastle yamaze no kwitegura umukino cyane kubera ko yatangiye gushyira imitako ikomeye cyane St Park James mu kibuga cya Newcastle mugihe rero ikipe ya Paris Saint-Germain nayo izaba irimo iragenda imanuka mu kibuga ndetse n'andi makipe agiye atandukanye kwa gatatu ku munsi wa gatatu azaba ari gukina UEFA Champions League amakuru y'imikino mu buryo bw'incamake cyangwa se yaragezweho yarayangaya reka mubwire kandi makuru y'imikino n'ubundi muri buze kuba muyakurikira ku munsi w'ejo ku isaha y'isasita n'ubundi mu makuru asanzwe Eka mushimire cyane Serge ndabona bitazaba byoroshye ejo ku isaha y'isambiri hari imikino igera muri ine sinzi gusa ngiye nza kurikirana wa Arsenal Enifa yego ariko ngo nitsindwa simbizi ko nzaba nyifana nabonye mu Rwanda benshi basigaye bafana ikipe bonje na nta kipe ngira mfana Rwanda nitubize oya nta kipe ngira mfana ahubwo ngo umukunzi w'ikipe so ndo umukunzi wa Arsenal ariko ntago ndo mfana wa Arsenal kuko yatsinda itatsinda okay ndavuga ati ikipe yanjye byageze gutya ndo umukunzi wa itsinda iherereyemo ririmo ikipe ya PSV Eindhoven ikipe ya Sevilla n'ikipe ya Lens ni ya mbere kubera ko ifite amanota atatu ariko ifite n'ibitego bine byose wakoze cyane rero reka nshimire na Yves iradukunda wadufashe kugira ngo aya makuru abagereho gatanu kuri gatanu mwari kumwe nanjye mari parnyo nkuru umunogerwe na gahunda zose BTN TV iba yabateguriye